Amahoro n'urukundo kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo wahe ikaze muri aya makuru. Mbona ko umwanya wo kwifuriza gukomeza kugubwa neza mu byo ukora umunsi ku munsi. Mu karere ka Nyanza hongiye kumvikana amahane ateye isoni cyane, ishyano rikomeye cyane, aho umusaza yasambanyije umwana ufite imyaka 5. Mbese iby'aya makuru byaba bijyanye n'iki? Ese uyu musaza kuri ubu ngubu yaba ahehe? Mbese n'iki inzego zigiye zitandukanye zaba zatangaje nyuma y'uko uyu musaza akoze aya mahano? Kumana natwe uyu munsi ariko noneho no kudutera inkunga, urebe ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabonu akare azana akazagirwa kandi wo urabemeje kuzahorana kandi kuzahora uwa mbere mu biganiro ndetse n'amakusuro yo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru yatumye benshi bagira agahinda. Nongeye kubaha ikaze kuri mwese mudemo twari ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi Kigali News ikomeje gukurikira ishakira ukumbi ry'amakuru y'ise kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Nyanza ahantu humvikanye amahane ateye isoni cyane, aho benshi mu Banyarwanda bazi nko ku gicumbi cy'umuco. Kuri ubu ngubu akomeje kugenda humvikana amahano ateye ubwoba. Ni nyuma y'uko kandi hagiye humvikana inkuru nyinshi ziteye agahinda, ariko kuri ubu umusaza mu kigero cy'imyaka 60 akaba yaje kuhakorera amahano, ndetse benshi mu babyeyi amabere akaza kwikora batonsa. Uyu musaza mu kigero cy'imyaka 60 arimo gukekwa gusambanya umwana umuhungu uri mu kigero cy'imyaka 5. Ibi bikaba byabereye mu karere ka Nyanza, umurenge wa Muyangaka mu kagari ka Nyamure, umudugudu wa Kegera. Uyu musaza witwa Karangwa w'imyaka 60 urimo gukekwa gukora amahano mabi cyane, yafashe umwana w'umuhungu w'imyaka 5 maze akamusambanya. Ibi akekwa kuba yarakoze akaba yarakoze mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere Kamena uyu mwaka, ubwo uyu musaza yajyaga mu kagari ka Migina mu murenge wa Muyira ho mu karere ka Nyanza gutora nyina w'uyu mwana ngo agiye kuba yamuraza. Akaba yaragiye gufata nyina w'uyu mwana ngo agiye kuba yamuraza, ariko biza kurangira bageze mu nzira uyu mugore anyuraho kabariho gatoya ageze yishimana n'abandi bagabo, biza kurangira uyu mwana akomezanyije n'uyu mugabo ngo we bagiye mu rugo maze nyina aze kuba yabasanga mu rugo. Aba bakaba baragiye bategereza nyina w'uyu mwana baraheba, nibwo umusaza yakomeje ajya kuryama ndetse ajya kuryamana n'uyu mwana. Bukeye bwaho umugore atahutse nibwo yaje asanga umwana we arimo kuba yarira. Icyo gihe akaba yari mu gitondo umwana avuye mu kabari, ariko nanone asanze umwana arimo kuramubabaje yibaye. Avuga yuko uyu musaza yaje kuba yamukorera ibyamfura mbi, dore yuko yaje kuba yamubwira yuko yaje kuba yamusambanya mu kibuno. Ubwo kandi ibyo byose nyine yabyumvaga, ubushagara bukaba bwarazamutse umujinya uba wose, ariko ako kanya ahita yihutishiriza umwana kwa muganga kugira ngo arebe neza niba koko ibyo uwo mwana yaba arimo gutangaza byaba ari byo. Ibyo uyu mubyeyi akaba yarabikoze ndetse agahita atanga n'amakuru mu rwego rw'ubugendacyaha RIBO. Kuri ubu uyu musaza akaba yamaze gutaga muri yombi, ndetse iperereza rikaba rigikomeje. Uyu mwana kandi kuri ubu ngubu akaba yarahise ajyanwa ku bitaro by'akarere ka Nyanza, naho ukekwaho RIBU ikaba yarahise imuta muri yombi. Mu gihe kuri ubu dese kirimo kuba yatunganywa kugira ngo yerekezwe mu bushinjacyaha. Kuri ubu kandi Kigali News kibaje kumenya amakuru y'uko uyu musaza ubusanzwe nta mugore abana nawe, ndetse ko uyu mwana nawe ataruwe, ndetse nanone yuko uyu mugore ngo asanzwe aruza kumufasha kwishimana naye kuko batigeze basezana byemewe n'amategeko, kuko uyu mugore ageze akarara rimwe na rimwe ubundi agasubira aho abana, dore yuko uyu mugore ngo ubusanzwe afite urugo rwe abamo, ariko uyu musaza akaba yagiye kumureba amasaha 8 kugira ngo aze kuba yamusubira sura amuraze. Bikaza kurangira uyu mwana ari uhobabariye kuko yaje kuba yakorerwa ibyamfura mbi. Ibi nyuma y'uko byumvikanye mu karere ka Nyanza, benshi mu babyumvise bakaba baragize agahinda, ndetse abandi baza gutangaza yuko ibi bitari bikwiriye ku muntu nk'uwo ngubu w'umusaza ufite imyaka 60, bagakwiye guha urugero umwana, ahubwo bikaza kurangira ari umukoreye ibyamfura mbi. Ibi bikimara kuba benshi bakaba baragize byinshi batangaza, abandi bagiye
bagira byinshi batangariza itangazamakuru ndetse bagaragaza umujinya w'indengakamere nyuma y'uko uyu musaza witwa Karangwa wari usanzwe yibana n'uwundi bije kumvikana yuko akoze amahano. Bamwe mu baturage baganiriye n'itangazamakuru bakaba bagize byinshi ndetse n'agahinda kenshi batuye itangazamakuru ndetse bagira na byinshi basaba inzego z'ubuyobozi. Bakaba bamwe batwagane bakaba batangaje ibyo bitandukanye, aho batangaje ko uyu musaza Karangwa umaze hafi imyaka itanu nta mugore abana nawe, dore yuko yaje kubonanwa n'umugore wiwe ariko bikaza kurangira akoze amahano, dore yuko ngo abagore bagiye batandukanye bajya baza kumuraza n'ubundi bugacya bagenda cyangwa se bakamara iminsi ibiri cyangwa itatu. Benshi kandi mumvise inkuru bakaba bavuze yuko uyu musaza nyuma yo gukora aya mahano akwiye kuba yajyanwa mu nzego zigiye zitandukanye kugira ngo abe yakanirwa urumukwiye, ariko kuri ubu ribu ikaba yamaze kumuta muri yombi. Abaturanyi b'uyu musaza nabo bakaba bagize byinshi batangaza, aho bavuze ko mu busanzwe izi ngeso batazimuziho, ariko rimwe na rimwe hajya harara abagore cyangwa abakobwa mu rugo rwe ariko bugacya bigendera. Bakavuga yuko rero ibi ngibi bishobora kuba byaramuteye ubushye bw'indengakamere, aho yari yiteguye nyina w'uyu mwana ariko bikaza kurangira umwana ariwe uhahuriye n'akaga. Ibi benshi bakaba baribajije impamvu uyu musaza ukuze cyane imyaka 60 yaje kugira ubushyuhe bw'indengakamere bikaza kurangira akoze aya mahano. Nyuma rero yuko ibi byose byumvikanye, tukaba twagerageje kuvuga n'ubuyobozi bw'uyu murenge uyu musaza atuyemo ngo twumve icyo baba babitangazaho, ariko inshuro zose twagerageje kuvugisha abayobozi bo muri uyu murenge bikaba bitigeze bidukundira. Abaturage nyuma y'uko bumvise ko ibi byose bidakunze bakaba bagaragaje agahinda gakomeye cyane, nyuma y'uko abayobozi banze kugira byinshi batangaza kubera yuko telefone zabo zitari zakunze. Nyuma kandi y'uko ibi byose bibaye, benshi mu bagiye batangaza ibintu bijyanye n'itangazamakuru, ababyeyi, abana ndetse n'abakobwa bagiye batandukanye bakaba bagaragaje agahinda ndetse bavuga yuko umusaza akwiye kuba yazaburanishirizwa mu ruhame maze akazanwa muri kano gace yaje kuba yakoreramo amahano, kugira ngo ibintu yakoze abe yabisobanurira imbere cyangwa se imbaga y'abaturage nyamwinshi batuye muri kano gace. Benshi kandi nanone bakaba bagiye basaba ubuyobozi kujya barushaho gufata abantu nk'abangaba bakaba babigisha aho kugira ngo babafunga baterere iyo, ariko kuri ubu ngubu bakaba bagiye basaba ibintu bigiye bitandukanye. Umuyobozi w'umudugudu muri kano gace kandi akaba agize byinshi atangariza itangazamakuru, dore yuko yatangaje ko uyu musaza ubusanzwe nta muntu abana nawe, ariko none nabo byaje kuba byabatungura kuba yafata umwana w'umuhungu mu kigero cy'imyaka 5. Ibi si ubwa mbere cyangwa se si ubwa kabiri byaba byumvikanye mu karere ka Nyanza, cyangwa se si inkuru mbi cyane yaba yumvikanye mu karere ka Nyanza yonyine, dore yuko ibi benshi bamaze kuba babimenyera byumvikana i Nyanza, kuko benshi bahafataga ku gicumbi cy'umuco, kuri ubu hahindutse ku gicumbi cy'amahano. Kuri ubu nyuma y'inkuru nyinshi zagiye zumvikana z'abantu bagenda bicana cyangwa se bakaba bategura ugasanga bakoze amahano ateye ubwoba, benshi bakaba batinya kuba bagenderera mu karere ka Nyanza cyangwa se kuba bahatembera nyuma y'inkuru nyinshi zikomeje kugenda zihumvikana. Ni nanga kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye, turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko Kigali News ikomeje gukurikira shakira urukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.